Basore rero murongora, mwebwe ngiye kubagira inama imwe. Ngaho. Nurambagiza umukobwa ukamukunda, uzakunda uko atekereza, ibyo avuga, ibitekerezo bye. Nukunda uburanga, uzacyura umunyu. Umuntu baramufata bakamusiga bya biboro badusiga mu bukwe, bakamusiga n'ingoyi bakazitera akabirinduka. Rimwe nzaza hano nisize kugira ngo mubone ukuntu harimo itandukaniro. Nzajya mu mujyi bansige, nze hano, noneho abeditinga bazaringaniza ifoto yanjye nisize nta nisize, nubona uwo muntu ari umwe. Noneho wa mukobwa rero wabonye mwiza, isura asiye nibyo bashyizeho, imisatsi yometsemo indi ntabwo ari iye, bigakomeza bikamanuka n'amabuno saye n'inzobe siye, byose biramaditse. Hanyuma ubwo ubaye warakunze amabuno se, yagera mu rugo akaza acyambaye, bugacya imvura ikagwa akacyanika nticyume, ubwo amabuno wari ukeneye kujya mu birori, ubwo amabuno wari warambagije uracyayabonye?